E munți ce îmi zice n-a gurivu în fiind. Vite ca e. E sura ninde kuko mbona ko ura muhombye mbona za guhamagara hano ni ndaje kura ni wowe oya naga ringe nago turi inshuti aya kura muhombye nago mpena namukunda bakomeza kwikinira hagarara wibikora gutyo nubikora gutyo barahita bagutsinda ese iri rero ubundi ni gute wowe uzungira inama ndabizi ibyo ndi gukora ariko wowe wimbwiriza umbwiriza nkanjye nari ndimo kugufasha pe reba nakubwiye ngo nta bufasha bwawe nkeneye kuba rero uje hano urimo kumvangira reka niki ni ibyo nshaka ndagutsinze checkmate urabona ko nkutsinze bigenze gute nakubwiye ibyo urimo gukina ka televiziyo ceceka ntabwo uri mwiza cyane muri uyu mukino ahubwo hita ugenda ndasoje ya nibyo koko urabikoze ok noneho reka dushyire ikindi kibazo turebe indi gurupe iza gutsinda ninjye ugikora oya we ntabwo wagikora ntabwo bishobora ese urabona wowe ushoboye gukora ibibazo ninde mwahisemo wowe uko yakora ninjyewe ngaho nta kibazo mutangire kai wista witangira gutyo ceceka ariko nakubwiye niyo ndi gukora ibibazo nagomba nyine abantu batakorera ndasoje reka turebe yes nicyo koko ni byiza cyane amanota agiye kuri ya groupe kai ni wowe ubu wabiteye ubundi ni gute mba ni gukora ikibazo waranyuze ukaba ukaza urimo kumvugiramo pasa akabara mucenze ahita atsinda igitego muranganyije ubu noneho turimo kunganya amanota rero tugiye gukina amanota yo kuba yagira itandukaniro natwe ku buryo umwe yatsinda undi izi ryanjye ntabwo rimeze neza nababaye nkeneye kuba najya hanze turakora iki ariko nakina no oya sam genda ujye kwicara ntabwo wabishobora wa muhombyo ako njye maze igihe nitoza kandi ndi mwiza ndagusezeranya ko ndi butsinde ariko nawe undi muntu dushyize twamushyiramo agakina oya ntabwo yakina ngo bishoboka turakina turi babiri sama ahita ajya kwicara kubera ko bari bamwimye umukino abandi bagaruka gukina birangiye baba barabatsinze kari aza nyine yacitse intege bitewe ati ariko nababwiye ngo munkiremo murabyanga kubera ko naritoje oya ntabwo wabishobora ese ubundi uri wamuzi cyangwa wiriya ntabwo umuzi ceceka wowe wa gicucu urabona nkuzi ntukazi ntabwo uri normali ntabwo urundi umeze nk'abandi bana ubundi waje gute hano kayi kubera iki twari gutyo kuri samu twakinaga muri karase vuba duhurireyo yes ndagutegereje muri rumu twigiramo ababyeyi bawe bari hano munyihangane natinze nta kibazo kayi kubera iki bino bintu ukora ubikora ntacyo nkuza ariko byiza warimo kubwira samu nabi ariko ibintu ntabwo ukwiye kuba wakomeza kugenda ubikora gutyo gutyo uyu ni umuvandimwe wawe umuvandimwe urantunguye cyane pe ntabwo nzi ko ibi bintu wabikora gute nagira amakosa yanjye uyu iki kigoryi kiba kiza mu bintu byanjye kandi ntabwo aba ari byiza ese ni ukungu kumufata uyu ntabwo ari ikigoryi cyangwa nta nubwo ari umuntu utuzuye n'umuntu nkawe ntatandukaniro mufitanye ntatandukaniro afite mwebwe ibyo afite namwe nibyo mufite mwese muri abana kimwe ariko niba icyo urimo kuvuga of course ni wenyine
urimo kumubona kuva uyu munsi rero nkeneye ko ibi bintu bitazongera kuba kandi imikino yose ukina muzajya mukinana ntabwo byashoboka kubera ko uwo ni umuhombyi uko byagenda kose mugomba gukinana kubera ko n'umuvandimwe wawe uri kunyumva niba bitagenze gutyo rero ubwo nyine nawe urabyumva nanjye ntabwo tumeranye neza nta kibazo kayi rero ubwo yatangiye kuba yagenda atangira kuba inshuti n'umuvandimwe we ahantu hose undi munsi wakurikiye bagiye bakinana imikino yari yose atangira no kumugira n'inama atangira no kuyumva imikino yose yabagenda ayikinana nawe inama rero Samuel yari yamugiriye zarariye maze batangira kwishima ubwo yarari no mu ishuri nabwo batangira kuba bagenda bafatikanye bamuhaye ikibazo ngo agikore ahita areba Sam maze ubundi ahita agiha Sam nawe ibyishimo byinshi ntabwo yatekereza ko umuvandimwe we yatangira kuba yamuha ibibazo Sam bidatinze ahita abereka ko yarangije birangije gurupe yabo ibiratsinze batangira kwishimira Sam Kayire yatangiye kuba yakwishimira Sam yishimiye Sam ko umuvandimwe we nawe nta kibazo afite atari nk'uko yabitekerezaga bagiye muri basket nabwo nk'ibisanzwe ntabwo dushaka ko twongera gutsindwa uyu munsi ariko njye ntabwo nakina kubera ko ivi ryanjye ryaravunitse turabizi kandi n'ubundi kumva ndimo kubaba dore ubu bugiye kongera mfite igitekerezo Sam ngwino hano ngwino dukine ize nyine genda ukavaringa hariya genda ufate uriya muntu Sam nawe yahise yinjira mu kibuga atabatangira gukina bagipasa umupira wa mbere Sam ahita awufata ahita adunda maze Sam arangije ahita atera umupira uri kugenda abantu bose bararangara bategereje kureba ese niki kigiye kuba birangira Sam awushyize muri paniki urabikoze turatsinze Sam bose bahita bamwishimira mu itsinda rye ibyo mama yavuze ni ukuri ntabwo uri igicucu cyangwa ntabwo uri umuhombyi ntabwo utandukanye n'abandi urabona ko batsinze ati reka twigendere mama we yari aho yari ari yarishimye abonye abana be batangiye kuba bagenda bishima